Icyo afata. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka. Ewe data w'intera we, ubundi sha amakuru aradufasha. Turayishimira. Burya ngo umuntu ukurusha amakuru aba akurusha n'ibintu byose. Ibintu byinshi. Ariko sha mu Rwanda televiziyo ziradufasha, amaradiyo akadufasha, ibinyamakuru byandika bikadufasha, itangazamakuru byose byose uko byakabaye Cyane. biradufasha pe. Ariko hari ikibazo gikomeye cyane. Cyane. Baratuvangitiranya. Ubwonko bwacu bukicanga. Bakatujijisha mu gihe ugiye kubitekerezaho ukajya kumva ngo nakagaruka. Amakuru yacu rwose ni ahera saa 12. Cyane. Ukibaza mu by'ukuri ikibazo gihari ubundi ni iki gituma batubesha rimwe na rimwe? Kuko ntabwo abantu bambwira ngo umuntu aravuze ngo mu makuru yacu reka dukomeze mu karere ka Rwamagana, mugenzi wacu Sirene arahatubereye. Yari irya Mukuretsene mu karere ka Rwamagana, murakoze. Reka dukomeze amakuru yacu mu karere ka Musanze, ukibaza Mu by'ukuri ugeze Musanze gute? Ubu usimbutse umujyi wa Kigali, uturere twose turimo Twose. za Nyabugogo, nta makuru ahari koko. Aho hose. Ugiye kurinda ubu noneho kava nk'i Musanze hagahita avuga ati amakuru yacu tuyakomereze wenda Nyagatare. Ko wavuye Gatsibo mbere na za Rwamagana, Ukajya Musanze. Iyo ubanza ukajya Nyagatare hakiri kare. Ukaba noneho ku murongo, uturere ko dukurikirana. Dukurikirana ku murongo. Cyane. Ugakora inkuru y'i Musanze, ugahita ukora indi ya Ngoma, warenze za Rwamagana. Gake gake. Amakuru agende ku murongo pe. Uko uturere tugendera dukurikirana. Kuri mapu kuri igihugu giteye biri ku murongo. Warangiza noneho uvuga ngo mu yandi makuru. Iyo bagiye kwihuhura noneho, None. akavuze ngo mbere yuko tugana ku musozo amakuru yacu reka tuyakomereze uku, bavuye mu nkuru yabereye Nyabugogo bagahita bakomereza hehe? Muri Mozambique. I Cabo Delgado, ukavuga mu by'ukuri ageze hanze gute? Rwanda ya ntayo yavuzemo. Njye ngira inkuru z'i Kanombe hegereye ikibuga cy'indege. Rwose ngo aho hose Ubu ahavuga. nta n'inkuru za viza wenda n'iza Ibibazo migration. byabayeho aho hose. Kugira nyine bisa nkaho bifite ahantu bihuriye. Cyane. Umuntu ugiye kubitekerezaho Akakukaraga akakukaraga neza amakuru yacu yibanzeho. Ingingo zacu z'ingenzi. Agahita asubira Cabo Delgado. Akongera akaza. Ukijya kubitekerezwa nk'ukikaraga ati amakuru yacu nakagaruka. Amakuru yacu. Amakuru akaba ararangiye. Cyane. Ubwo se twamenya tukabyakira gutyo? Dore agatekerezo kacu: amakuru aba ari ku murongo. Ku murongo. Niba muhereye inkuru i Rwamagana, menye ngo za Kayonza hose muracayo, za Gatsibo, aho hose harimo amakuru. Hose ntabwo habaramo amakuru. Cyane. Bibe biri ku Niba murongo. mugiye mu majyepfo, Kamonyi, Muhanga, Ruhango, Kandi Nyanza. mu gihe amakuru arangiye ko twibutse ingingo z'ingenzi ntabwo ari ngombwa. Tuba twazirebye. Oya rwose, si mwe mwiriye Si agarutseho. ngombwa muba muri kwivuna. Ubwo warangaye ni akazi ke. Cyane. Ni ugutozana iby'umunebwe. Kuko ngo nta kintu nibura y'ingendo byabagereka amakuru ngo yagarutseho. Barankorera agasamari. Gusa amakuru ni ingenzi. Cyane Buri rwose. wese ahari rwose ajye yumva amakuru kuko aramufasha kumenya aho igihugu kigeze, Ayakurikirane. n'isi yose muri rusange. Cyane. Si ibintu byiza? Pe. Bitari ibyo, ibi rwose bigomba guhinduka. Bigomba guhinduka, bigomba.